bafite amakuru yo kuvuga ngo ntago umuvandimwe wacu ngo bamuciye umutwe barawutwara. Iyo ukwezi kwa kane kugeze abantu barimo kwibuka ababo hagahita harengaho kandi ko kugira ngo noneho ubone n'uwo mwazanga bamusigaranye bamwice nk'abakinje ihene. Amayeri yose yaba yarakoreshejwe kugira ngo aba bagizi ba nabi bagere kuri nyakwigendera nta kintu gikomye bikageraho nyine. Uyu mwanya turi ahangaha umudamu wa nyakwigendera Karamira Aloyizi waruzwe ku mazina ya Gasongo ntago nigeze mubona ahangaha ku bitaro, arafunze cyangwa bihagaze gute? Yego, nibuka ko mu byo twavuganye na n'umuvugizi wa polisi CP Hassan Kamanzi ubundi yatubwiye ko mu baketswe ku ikubitiro harimo n'umugore wa nyakwigendera. Yes, reka nkusuze kandi nkwifurize gukomeza kugubwa neza wowe tubana umunsi ku wundi mu biganiro bigiye bitandukanye tugenda tubagezaho. Nizere ko umeze neza cyane aho uherereye mu bice bigize igihugu cyacu, amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba ndetse nawe uri burengerazuba, tutibagiwe nawe uri hagati mu mujyi wa Kigali. Komeza kugubwa neza cyane wowe uri muri East Africa, Afrika yose muri rusange, nawe uri mu ntara yacu ya gatandatu y'aba diaspora. Ni iby'agaciro kuri wowe wamaze gukanda subscribe ku mbuga nkoranyambaga zacu zose dukoresha, ni nacyo gihe ngo wowe utarabikora ukande sub, tujye dukomeza kubana umunsi ku wundi. Nk'ibisanzwe imbere ya kamera ni Emi Kabaka, naho kuri technique ni Visual Chobi, nkuko dutuwe tubana umunsi ku wundi. Uyu munsi turi ku itariki 22 z'ukwezi kwa kane umwaka w'ibihumbi 2026, duherereye mu karere ka Huye ahazwi nko ku bitaro bikuru bya Kaminuza y'u Rwanda, ngire ngo murahazi. Niho twaje mu muhango wo gusezeraho bwa nyuma, ubwo mu minsi ishize nibwo mwabonye inkuru y'Icamugongo yababaje benshi. Ni inkuru yatunguye abantu benshi cyane bo mu karere ka Huye ndetse n'intara y'amajyepfo muri rusange, aho umugabo witwa Karamira Aloyizi waruzwi ku mazina ya Gasongo ku munsi wo kuwa gatanu mu rukerera ku itariki 17 mu rukerera aribwo yazaga guterwa n'abagizi ba nabi bakaza kumukata ijosi bakarikuraho, hakaza gusigara imitsi y'inyuma ifashe ijosi ariko basa nkaho barikuye. Uyu nguyu Gasongo yaratuye ahangaha n'ubundi muri aka karere ka Huye, aho yari yubatse ari naho yaratuye, yabanaga n'umugore we ndetse n'abana. Yari umugabo wari wubatse wari ufite imyaka 46, nabibabwiye ko yishwe mu rukerera rw'itariki 17 aribwo umugore we nk'uko byavuzwe n'abaturage yaje kuva mu rugo ku isaha y'isa 9 n'igice zishyira isa 10, mu gihe umugore yazaga kuva mu rugo, kuko abangaba uyu Gasongo mu bantu bamuzi neza bo mu karere ka Huye, abakorera mu isoko bari bamuzi kuko niho yacururizaga, yakoraga umwuga w'ubucuruzi, yacuruzaga amafi. Umugore ngo yaje kuva mu rugo kuri iyo saha y'isa 9 n'igice bishyira saa 10, aza kuvuga ko agiye gufata imari, ubwo ni ya mafi n'ubundi bacuruzaga. Muri icyo gihe akihava nibwo abagizi ba nabi baje guhita batera muri uru rugo rwa Gasongo, aho bari batuye mu mudugudu wa Kigarama, akagari ka Cyarwa, umurenge wa Tumba, n'ubundi nahangaha mu karere ka Huye. Rero nkuko nabibabwiye, ahangaha tukaba turi ku bitaro ahagiye gukurwa umurambo wa Gasongo, bakaza kuza kujya mu rugo kujya gusezera. Ariko ndagira ngo nze kwakira mugenzi wanjye, n'umwe mu banyamakuru bakorera ahangaha mu ntara y'amajyepfo, ariko by'umwihariko mu karere ka Huye. Ni mugenzi wacu wakurikiranye ino nkuru kuva itangiye kugeza n'uyu munsi, bamwita Eloi Nyirengo. Abakurikirana BTN TV ndetse na B+ ni umujeni baramuzi, n'umwe mu bakurikiye iyi nkuru, ariko ndagira ngo nze kumwakira mubaze nk'umuntu wahageze ku munsi wa mbere, ese yasanze byari bimeze bite, ese intandaro yo kugira ngo uyu Gasongo aze kwicwa atewe icyuma cy'ijosi bakenda kurikuraho byagenze gute? Eloi.
Yego Kabaka, uraho neza? muraho neza? Tuguhaye ikaze. Urakoze cyane. Biragenda. Ni amahoro? Twagusuye ahangaha mu karere kawe, ariko ntago twagusuye bya kinyarwanda kuko ni inkuru y'incamugongo, inkuru yababaje abantu benshi cyane, ni inkuru ntazi uko navuga kuko muri ibi bihe turimo byo kwibuka inzirakarengane z'abatutsi zazize jenoside umwaka w'1994. Uyu Gasongo nawe ni umwe mu barokotse jenoside kuko ngire ngo abantu baramuzi, ava indimwe n'uwitwa Shizirungu ukina filime, bararokokanye, barabavandimwe. Ariko muri ibi bihe turimo bitoroshye byo kwibuka inzirakarengane, nibwo abagome baje gutera urugo rwe, baza kumuca izosi. Uri umwe mu bantu bahageze bwa mbere ku munsi wo kuwa gatanu, uri umwe mu bakurikiye inkuru. Ese intandaro yo kugira ngo Gasongo aze kwicwa atewe icyuma kari akageni, kuko bamwe banavugaga ko ijosi ryabanje kubura, ariko uri umwe mu bahageze mbere, ni nayo mpamvu nakwitabaje ngo ugire bimwe na bimwe ugenda utubwira. Yego, nibyo, urakoze cyane kuri uyu mwanya uduhaye. Ngira ngo ndi umwe mu bageze ahabereye aya mahano, cyangwa se ureba muri kamera rwose, cyangwa se ahabereye iyi nkuru ya nyakwigendera Karamira Aloys. Yego, waruzwi ku mazina ya Gasongo. Yego, uko wabigarutseho rero, imirimo yakoraga ya buri munsi nyine imubeshejeho, ni imirimo yo gucuruza amafi mu isoko rya Huye, n'ubundi nk'uko abo baturanye ndetse n'abo bakorana babitubwiye. So rero mu ijoro ryo kuwa kane rishyira kuwa gatanu, ubwo nibwo mu gitondo n'ubundi bukeye twumvise amakuru y'uko, cyangwa se inkuru y'incamugongo y'uko uyu Gasongo yaba yasanzwe n'abagizi ba nabi mu nzu aryamye, bakamwambura ubuzima, bamukebye izosi, bakarikuraho. Ubwo rero twagezeyo, birumvikana, tuganira n'abaturage batandukanye bahatuye. Bamwe bati ni ibintu bibabaje, abandi bati ni ibintu tutumva neza. Aho hari n'abavuze, ndibuka hari umwe mu bakecuru wavuze ati njyewe ntabwo ndi kubisobanukirwa neza. Yego, ati ukuntu umugore yagiye akajya gufata imari mu gicuku saa 8 saa 9 aho ngaho, akajya kuzana imari mu mujyi. Nibyo koko, wenda imari zivuye za Rusizi, zivuye n'ahandi, ziza nijoro cyane kuko baba bavuyeyo bugorobye bakagera hano za Huye bwije cyane. Ibyo byo ni ibintu yenda bishoboka. Ariko umwe mu bakecuru twaganiriye rwose yaravuze ati njyewe ndumva ntari kubyumva neza uburyo yaba yagiye gufata iyo mari, hanyuma bigahura n'uko n'abo bagizi ba nabi bamenya ko uwo bararana adahari, bakaza kumutera. Ukumva nyine afitemo icyo nakwita nka dute cyangwa se gushidikanya ku ntandaro y'urupfu rwa nyakwigendera. Cyakora icyo bose bahurizaho, abo twavuganye, nuko bahuriza ku kuba, of course, ni inkuru ibabaje, ni inkuru y'incamugongo kuri bo. Umuntu warufashe runini, umuntu wahaga akazi abaturanyi, urubyiruko, wahaga abantu ibyo kurya, bakavuga bati ni inkuru y'incamugongo nyine kuri twebwe. Gusa nyine bakavuga bati byaba byiza hamenyekanye nyirizina icyaba mu by'ukuri kidukuyemo uyu muvandimwe wacu. Ubwo rero wenda mu makuru agiye atandukanye, agiye avugwa, birumvikana ku rupfu rw'umuntu nkuru nguru rutunguranye, navuga ko biteye urujijo. Nyine havugwa byinshi, ariko no mu byo umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu ntara y'Amajyepfo, CIP Hassan Kamanzi yatubwiye ko mu iperereza ry'ibanze hari ibyagaragaye, birimo ko
hashobora kuba harimo nyine n'amakimbirane, bimwe mu byo yaba yazize amakimbirane mu miryango nyine birumvikana, ariko nyine ni iperereza, birumvikana ni iperereza. Umwe mu bahageze mbere, ariko hari amakuru yavugaga ko uru rugo rwabo habaga umuzamu, ndetse hari n'imbwa zigera muri 4 zabarindiraga umutekano. Byagenze gute kugira ngo habe urugo rurimo umunyerondo, abagizi ba nabi baze gutambuka ndetse na za mbwa baziceho? Umuntu wabyumva neza yakumva ko abantu binjiye muri uru rugo ari abantu bari baruzi neza, kuko kugira ngo ugere mu rugo rurimo imbwa 4, rurimo umunyerondo, umuceho ugende ugere ku muntu, umugabo aharyamye mu nzu ye, ni ibintu wumva ko bishobora kuba utamenya ari ibintu byateguwe. Buriya nyine baravuga ngo inkuru mbarirano iratuba. Yego. Ni nayo mpamvu nyine iyo inkuru utayihagazeho bigorana, utemerewe kuyemeza. Yego. Yenda se ababishinzwe, inzego bireba zikazagira icyo zishyiraho umucyo mu gihe hakusanyijwe ibimenyetso n'icyo amakuru yatanze, ibyo tuba tubyizeye ku nzego bireba. Ariko nk'uko bivuze, imbwa koko zirahaba mu rugo rwabo, zisanzwe zihaba, ni mu gipangu, ni ahantu nyine ubona hari secured, cyangwa se hakabaye hari umutekano uhagije, hari security. Bivugwa ko hari n'umuzamu wahabaga, ariko n'izo mbwa njye narazibonye 3 niba atari 4, nyine byose bigamije umutekano w'urugo n'ibyarwo, birumvikana. Ariko nyine ni ibintu bitangaje, ni nayo mpamvu nyine aka kanya turi kubivugaho, dufashe umwanya tukabivuga. Ni ibintu bitangaje nyine kubona abantu bavuga basanga umuntu mu nzu, bagahita kuri ibyo byose tuvuze, nta gikomye, muzamu ntakomye, mbwa ntizikomye. Tuzi ko imbwa zumvise umuntu udasanzwe zitazi zirasakuza cyane, handi n'abaturanyi ejo batereka ahantu byagenze bite. Rero biratangaje kugira ngo bibe byarabaye hatagira iryo jwi ryumvikana, ahubwo abaturanyi batungurwe no kubyuka bumva ko nyakwigendera yishwe, nabyo nakwita ngo bucece. Ni ibintu birimo amayobera menshi nyine, navuga ko bikwiriye ubushakashatsi cyangwa se iperereza ryimbitse mu by'ukuri, kugira ngo abagizi ba nabi donc amayeri yose yaba yarakoreshejwe kugira ngo aba bagizi ba nabi bagere kuri nyakwigendera nta kintu gikomye, bikageraho nyine uyu mwanya turi ahangaha. Umudamu wa nyakwigendera Karamira Aloyizi, waruzwe ku mazina ya Gasongo, ntago nigeze mubona ahangaha ku bitaro. Arafunze cyangwa bihagaze gute? Yego, nibuka ko mu byo twavuganye n'umuvugizi wa polisi CP Hassan Kamanzi, ubundi yatubwiye ko mu baketswe ku ikubitiro harimo n'umugore wa nyakwigendera, aho nawe yafashwe n'inzego z'umutekano nyine, akajyanwa gukorwaho iperereza. Rero kutamubona, kuba mutamubonye n'ubundi ubwo bivuze ko agikorwaho iperereza kameme. Ntaragushimira, reka nibutsa abantu ko n'ubundi nk'uko nabibabwiye turi ku bitaro bikuru bya Kaminuza y'u Rwanda CHUB hano i Butare, tukaba turi kuri Moruga. Ariko nanone tubwire abantu ko iyi gahunda igiye kugenda, kuko tugiye kuyikurikirana kuva itangiye kugera nyakwigendera ashyinguwe, ndetse tuze no kuba twaganira na bamwe bo mu muryango, kuko washobora kuba hari byinshi, hari amakuru akiri kugenda avugwa menshi cyane. Nibyo, amakuru yo ni menshi cyane, kuko ibintu nk'ibi twagarutseho ko biba byabereye abantu urujijo. Hari ibyo uba ugomba noneho kwibariza nyirizina abo mu rugo, cyangwa se n'abandi nyine baba hafi umuryango bya buri munsi, ko umunsi ku munsi haba hasohoka amakuru mashya. Ubwo nyine birarushaho kugira icyo bisobanura, cyangwa se amakuru asobanutse cyangwa se n'aya nyayo yarushaho kumenyekana, n'ubundi n'abo mu muryango nyirizina bagize icyo
babitangazaho. Ariko ntarakurekura nk'umwe mu banyamakuru rijisho rya rubanda ukorera ahangaha mu ntara y'Amajyepfo ariko by'umwihariko mu karere ka Huye kuko ni naho utuye urahegere. Ese ibi birasanzwe ni ibintu bisanzwe kuba ubwicanyi nk'ubu ngubu cyangwa n'ubwa mbere bibaye ni igikuba cyacitse mu bantu? Mu gihe mpamaze ubwicanyi bwo abagizi ba nabi babaho, basanzwe babaho, turabizi. Basanzwe babaho gutegera mu nzira abantu se bashaka kugira ibyo babambura, bashaka donc hari icyo wenda bagushakaho mu mijyi yose. Turabizi ko mu miryango wenda ibyo byabagizi ba nabi bategera mu nzira, ibyo bagizi ba nabi nyine ni ibintu miryango. Ariko ikintu cyo gusanga umuntu mu nzu nyirizina watashye kare akagenda akiruhukira, watashye kare agacupa ntiyasinze, agacupa arasinda se, bamutegera mu nzira se, nyine se wenda yihumye ku kibambasi cy'inzu, yaguye muri dushe se arapfa. Mu by'ukuri ntabwo gusanga umuntu mu nzu agacibwa izosi ni inkuru ntabwo isanzwe. Ndumva mu myaka nk'umunani 9 gutyo ndi kumara mu karere kawe, ntabwo gusanga umuntu mu nzu ndumva ni ubwa mbere. Yego, bamwe mu barokotse jenoside yakorewe abatutsi ahangaha mu karere ka Huye mu mwaka 1994 bafite ubwoba kuko bamwe bari kugira bati ingengabitekerezo mu bantu iracyarimo, kuko kubona umuntu nk'uyu nguyu uba uri mu bihe nk'ibi ngibi bikomeye, uba uri kwibuka be yabuze mu mwaka 1994, ariko mu minsi nk'iyi ngiyi mibi, kuko turacyari mu minsi 100 yo kwibuka inzirakarengane zazize jenoside yakorewe abatutsi umwaka 1994, ariko abo bagome bakamutera mu rugo. Bamwe bari kuvuga ati abantu baracyafite ingengabitekerezo kuko ngo bashobora no kuba bazabatera mu gihe tukiri muri iyi minsi 100, ngo bakabibutsa ko ibyabaye ntaho byagiye. Ni ikintu kibabaje kuba wa mugani ibi byago cyangwa se ubugizi bwa nabi buba muri ibi bihe, mu gihe turi mu minsi 100 yo kwibuka abatutsi bazize jenoside mu 1994. Birababaje cyane kuko nyine iyo bibaye mu gihe nk'iki, hari igihe nyine no mwayo majwi aturuka ku ruhande rwanjye, navuga ko ntabwo nzi niba wenda nabihuza, ariko wenda nk'ibiba bivugwa n'abaturage ku ruhande nyine ntibabura kubikomozaho bavuga bati no kubera iki tubonye urupfu ku muntu warokotse tukarubona none mu bihe nk'ibi ngibi. Kubyibazaho ntabwo byabura, kubyibazaho nk'abaturage cyangwa se kugira ayo makenga ntibyabura, ariko nanone buriya baravuga ngo inzego zibifite mu nshingano cyangwa se inzego bireba nazo ziba zikwiriye kuba hafi cyane kugira ngo zimenye se koko impungenge zifitwe n'aba baturage zifite ishingiro. Ese hakorwa iki kugira ngo yenda se izo mpungenge abaturage ziveho, kubera ko hari icyo wenda baba bazishingiyeho wa mugani. Gusa ikiriho cyo nuko ni inkuru ibabaje, ariko ubwo genda inzego zishobora kugira uko ziba hafi abaturage kugira zibahumurize, zigira icyo zibabwira. Wa mugani se ku muntu nk'uwo warokotse bibayeho muri iyo minsi 100, ese abaturage bahungabanye, abaturage bafite ukuntu bari kubihuza icyo kintu, donc inzego zirabihuza gute, ziraba hafi gute abaturage kugira ngo haboneke umucyo nyirizina, niba ari ubwicanyi busanzwe, niba se koko wenda ari abigamba muri ubwo buryo, ibyo byose bikajyaho umucyo kugira ngo abaturage batekane muri rusange. Cyane ko nk'uko imibare
bigaragaza ya menu ubumwe ni Minisiteri y'Ubumwe bw'Abanyarwanda n'inshingano mboneragihugu igaragaza ko byibura kuri ubu ngubu igipimo cy'ubumwe n'ubwiyunge kigeze kuri 95%. Urumva 95% si 100%. Haracyabura si 100%, haracyabura 5. Rero ako 5 ni hahandi nyine urumva ni ako 5 ni icyuho. Of course icyo cyuho rero n'ubundi birasaba ngo icyo cyuho cya 5% hashyirwemo imbaraga kugira ngo nacyo kiveho tugere ku 100%. Haracyakenewe imbaraga ariko aho rero icyo cyuho cya 5% niho haba hashobora guturuka impungenge nk'izi z'abaturage nyine mu gihe habaye urupfu nk'uru no mu bihe nk'ibi ngibi. So rero ni igipimo cyiza nyine tugezeho, ubona ko nyine no mu bantu hari intambwe bigenda bifata, abantu rwose barasangira, abantu baragenderana, abantu barabana, abantu ubona ko biri ku kigero cyiza. Ariko ako 5 nako hakenewe nyine izo mbaraga, hakenewe uko kuba hafi abantu, inzego nyine zibigizemo uruhare ndetse n'abaturage ku ruhande rwabo kurushaho kumva ko abantu bakwiriye guha imbaraga icyo bapfana kurusha icyo bapfa mu by'ukuri. Rero reka nkushimire, ariko nanone mbwira abantu ko tugiye kuva ahangaha ku bitaro hagiye gufatwa umurambo wa nyakwigendera Karamira Aloyizi waruzwe ku mazina ya Gasongo, aho tugiye kuva ahangaha twerekera mu rugo aho agiye gusezerwaho bwa nyuma, tukaza kuhava twerekera n'ubundi kwirimbi rya Ngoma riherereye n'ubundi mu karere ka Huye. Rero reka nkubwire ngo wakoze cyane kandi abantu bakomeze kudukurikira. Kabaka reka nanjye ngushimire, urakoze cyane ku bw'uyu mwanya, ndetse nyine nanakwifurize akazi keza n'umunsi mwiza no guhirwa. Wakoze cyane. Reka mbwire abantu ko dukomeza kugenda tubapudetinga umunota ku munota, dukomeze kugenda tubana ku mbuga nkoranyambaga zacu zose dukoresha, nkuko muri kubireba imbere ya screen zacu. Tukaba turi kumwe n'umwe mu bavandimwe bacu tubana umunsi ku wundi mu kazi ka buri munsi. Tangire tunihanganisha igihugu cyose, kuko turacyari mu minsi 100 yo kwibuka inzirakarengane zazize jenoside mu mwaka w'1994. ariko mu gihe turi ahangaha nawe akaba ari aha kubwo kubura umuvandimwe. Shizirungu, tuzi ko kwihanganisha kubura umuvandimwe muri iki gihe ntago ari ibihe byoroshye, n'igihe muri kwibuka ababyeyi banyu, n'igihe muri kwibuka inshuti, ariko by'umwihariko kuri wowe uburi mu bihe bibi, mu bihe bigoye, ariko turatangira tukwihanganisha. Murakoze. Shizirungu, ibi bintu byababayeho muri famiye, wenda uze kwihangana nze kukubaza, ni ibintu wakiriye gute kubona umuvandimwe wawe muvukana mwari musigaranye kumubura muri ibi bihe, kubura umuvandimwe wawe mu gihe n'ubundi mwibukaga ababyeyi banyu? Ni ibintu wabyakiriye gute se? So murakoze. Karamira Aloyizi ni umuvandimwe wanjye, ariko hari abakomeje kugenda babyibaza papa we na papa wa Vindimwe. Urumva n'umufamiliye wa hafi, urumva niwe muntu twadusigaranye nk'inkingi ya mwamba, nubwo wenda hari abandi bagiye bagihari. Ariko ntabwo navuga ngo ibintu nabyakira, n'ubu sindabyakira. Oya, uze kwihangana. Impamvu mvuge ngo ntabwo umuntu yabyakira, iyo ukwezi kwa 4 kugeze abantu barimo kwibuka ababo, hagahita harengaho kandi ko kugira ngo noneho ubone n'uwo mwaza nk'aho musigaranye bamwice nk'abakinje ihene, ntabwo byoroshye. Ariko turashimira inzego zirimo kugenda zidufasha uko bwije n'uko bukeye. Tuzi neza ko hari ikizavamo. Uri nk'uko ubitubwiye, yari mukuru wawe wo muri famiye, ariko se
intandaro zo kugira ngo Gasongo, abantu benshi bamuzi ku mazina ya Gasongo, benshi bakoranaga hariya mu isoko aho yacururizaga amafi, umuntu wabanaga n'abantu mu buzima bwa buri munsi, ni umuntu aho nageze wabanaga n'urubyiruko, kuko akenshi ngo yajyaga agira abajeni bakiri bato inama yo gukora bagakura amaboko mu mufuka. Intandaro yo kugira ngo Gasongo aze kwicwa nk'uko wabivuze akinjwe kuko ngo yakaswe ijosi, ni iyihe ubundi, ni iki kintu cyateye kugira ngo aze kwicwa kuri so uyu mwanya ntabwo nakubwira ngo ABCD kuko inzego zabigiyemo nta feedback ziratanga. Uyu munsi natwe no dutegereje. Mu muryango se nkawe wabanaga nabo umunsi ku wundi, mu muryango mwaganiraga, hari amakimbirane yaratuwe ahari? Ntayo nzi, ariko ntekereza ko nubwo yabaho nta makimbirane yatuma wica umuntu. Hari amakuru ava mu baturage avuga ko ubwo umugore we babanaga mu nzu bari barabyaranye yasohokaga mu nzu aribwo yaje guhita aterwa, bamwe bakabihuza ko hashobora kuba harabayeho akagambane mu rugo rurimo imbwa barindira umutekano, ndetse bakavuga ko hari n'umunyerondo, ariko abo bantu bakaza gutambuka bikagira aho bagera. Buriya impamvu twakoze biriya nuko buri wese yari afite amakuru atandukanye. Ari uwo mugore we ntiyasohotse mu nzu, yaravuye mu kazi, ko natwe niyo makuru dufite, ntabwo twari twaharaye, ariko ayo dufite turayizera. Inzego zamufashe kwinjira mu nzu nizo zizi ko zasanze umuvandimwe yishwe. Ubwo rero nabyo ntabwo wavuga ngo byagenze gutya na gutya, kuko abo bavuga nk'uko uyu munsi batubwira baba bafite amakuru yo kuvuga ngo ntabwo umuvandimwe wacu ngo bamuciye umutwe barawutwara. Twasezeye abantu bose babibonye. So rero icyo kintu nanone nagira ngo uze kugishyiraho umucyo. Bamwe mu baturage naga bavuga ko Gasongo yishwe nabi, bamwe bavugaga ko yakaswe ijosi bakanaritwara, ariko wowe uri umwe mu bamwe bavugaga ko ashobora kuba habayeho gushakishwa. Iyo umuntu nyine abantu bavuga ibyabo, kandi n'ubu nitunasoza hano n'ubu natwe bazaba bakivuga. So rero icy'ingenzi ni uko dushima Imana ko twashyinguye umuvandimwe nk'umuryango, nta kindi. Yego nibyo, Gasongo aragiye, ndetse hariho n'iperereza rigikorwa birumvikana, ariko se noneho nk'umuryango wa mugani, ni ikihe cyifuzo mufite ku nzego amagingo aya, ndetse se ni iki wenda mwumva gikwiriye gukorwa by'umwihariko muri iki gihe cyo kwibuka abatutsi bazize jenoside yakorewe abatutsi 1994, nyine mu gihe turi muri iyo minsi 100, sosiyete yitwara ite cyane cyane noneho by'umwihariko nk'icyo n'ubundi musaba ku muryango wawe? Uyu munsi ntabwo twavuga ngo hari icyo dusaba, kuko uyu munsi dufite igihugu kizima kandi twese twizera. Rero twizera ko iby'inzego zirimo gukurikirana bizatanga resulta nzima. Icyo cyizere turagifite. Famiye ubu ngubu muri buze kubana mute? Hari umumama babanaga mu nzu, uyu mwanya uri mu maboko ataraye, hari na ese famiye nta runtu ruza guhita famiye tumeze neza, igihe mukuru w'umuryango, famiye tumeze neza n'abana. Reka nkushimire kandi mukomeza murakoze cyane kandi ukomere. Imana ibahe umugisha.